Yesu ashimwe twongeye gushima Imana yacu se umwami wacu Yesu Kristo kuri uyu mugoroba mwiza dushimye Imana ko yongeye kuduha ubuntu yongeye kutugirira neza muri Kristo ikaduha uyu mwanya kugira ngo dushobore gukomeza gusangira ijambo ry'Imana ndetse no kuryiga kenshi umuntu akuvuga yuko turimo kwigana ijambo ry'Imana kuko nago ijambo ry'Imana tujya turimenyera cyangwa ngo uvuge ngo ndarizi ahubwo igihe cyose biba ari uburyo bwo kuryiga nkuko n'ijambo ribivuga yuko turi ibyuma bityazanya icyuma gityaza ikindi rero biba ari umwanya mwiza wo gutyazanya mu buryo bw'ijambo ry'Imana kugira ngo twese rishobore kutwubaka kandi dukomeze ritugeze ku kigero gishyitse ari cyo cy'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Mu Befeso ibice byaho bine reka duvanze ariho duhera nagariho nashakaga ariko reka tuhasome kugira ngo uvuge kuri ayo magambo nashaka kuvuga ku bijyanye no kwigisha ku bijyanye n'ijambo ry'Imana kwiga no kwigishwa. Haleluya. Nsomye ku murongo wa 11 Abefeso ibice bine haravuga ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba babwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba bungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Haleluya. Ni Paulo abwira Abefeso niyo nshingano yo kwigisha bamwe ibaha kuba abahanuzi abandi intumwa abandi aba abigisha muri ubwo buryo butandukanye ariko ngo bose icyo Imana yashaka yari kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo. Haleluya. Iyo tuvuga aya magambo dusangira ijambo ry'Imana biba ari mu buryo bwo gukomeza umubiri wa Kristo. Wowe uri umubiri wa Kristo nanjye ndi umubiri we. Rero iyo dufatanije hamwe turi ingingo zigirirana uru rugingo rumwe nanjye nka Burundi hanyuma tukubaka umubiri wa Kristo. Ariko cyane hasi akavuga ngo kuko kugira ngo ku murongo wa 13 kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana. Haleluya. Uburyo bw'inyigisho buduha kugera ku kigero cyo kwizera ubumwe bwo kwizera ubumwe bwo kwizera ni ubumwe duhuje na Kristo dufatanije na Kristo ndetse ngo tukagera no ku kigero gishyitse aricyo gihagararo cya Yesu Kristo. Niyo mpamvu yo kwiga ijambo, niyo mpamvu dufata uyu mwanya, ntabwo ari ugukunda kwigaragaza, ntabwo ari ugukunda views, ntabwo ari ubwo buryo. Icyo tureba nuko nubwo yaba umwe babiri bakura uyu mwanya twaba turimo kuvugana bakaba ari babiri cyangwa umwe cyangwa batatu, twebwe biba bihagije ku bwacu kubera yuko icyo turimo gukora ni ukubaka umubiri wa Kristo. Haleluya. Rero uyu mugoroba turashaka kuvuga ku magambo avuga ngo twashyizwe hejuru y'imbaraga zose z'umwanzi. Twashyizwe hejuru y'imbaraga zose z'umwanzi. Ubu buryo ni uburyo twashyizwe hejuru mu buryo bwa Kristo. Mu buryo bwa Kristo usanga abantu benshi no mu buryo bwo gusenga abantu bagasenga ariko kumva bari nginga barasaba bameze nk'abantu batazi uko bafite uburenganzira bafite ubushobozi bafite ububasha. Haleluya. Ugasanga umuntu nyine arasenga bimeze nkaho asabiriza bimeze nkaho nyine kubera yuko hariho ayo magambo avuga kwinginga kumva umuntu ari inginga ariko ntabwo azi n'uburenganzira bwe ntabwo azi position ye ntabwo azi uwo ari we ntabwo azi aho ahagaze ntabwo azi imbaraga afite. Ibyo nibyo tuba dushaka kugira ngo umuntu wese yubakwe mu buryo bw'ijambo ry'Imana yisobanukirwe yimenye amenye uwo ari we. Rero twashyizwe hejuru imbaraga zose z'umwanzi. Twashyizwe hejuru imbaraga zose z'umwanzi. Uburyo bw'imikorere yose y'umwanzi Satani uko akora kose ubwo bushobozi bwe turi hejuru yabwo. Haleluya. Mu buhe buryo? Mu buryo bwa Kristo. Kuko turi muri Kristo umwana w'Imana
turi hejuru y'izo mbaraga zose. Ayo niyo magambo tujye kuganira mu minota mikeya, hanyuma tuze gusoza nk'uko dusanzwe tubigenza. Reka dusome Abefeso ibice byaho bibiri duhere ku murongo wa kane. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwadukijije. Haleluya. Imana kubera ko ari umutunzi w'imbabazi nyinshi yaduhinduranye bazima na Kristo. Twahindutse bazima muri Kristo. Rero uku kuba muzima ntabwo ari ukuba muzima ngo wumve warababariwe ibyaha gusa, oya, ahubwo ni ukuba muzima mu buryo bwose, mu buryo bwose. Bivuga ko niba Kristo yaratsinze, turabatsinzi no kurushaho. Niba Kristo yaranesheje imbaraga z'umwanzi, twahinduranywe nawe bazima, tuba bazima muri we, tugira ubushobozi muri we, tugira imbaraga muri we, tugira ubutware muri we, duhabwa ububasha muri we. Haleluya. Muri we dufite ubushobozi, muri we twashyizwe hejuru. Haleluya. Ngo twakijijwe n'ubuntu kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwadukijije. Ntabwo twakijijwe n'imbaraga zacu n'ubwenge n'ibindi, twakijijwe n'ubuntu bwa Kristo kugira ngo Imana iduhindurane bazima na Kristo. Duhinduke nkawe, dutangiye kugira imyumvire nk'iye, dutangiye kugira imikorere nk'iye, dutangiye kugira autorite cyangwa se ububasha n'ubushobozi biri muri we, dutangiye kuba tubikoresha. Yesu nashimwe cyane. Uko andi mu Efeso ibice byawe bine batubwiye yuko tugomba kuba dukura tukagera ku kigero gishyitse cya Kristo, igihagararo gishyitse cya Kristo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku murongo wa gatandatu, nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu. Haleluya. Iyi Imana imaze kutubabara ibyaha byacu n'ibicumuro byacu kubw'ubuntu bwayo, kubw'imbabazi zayo nyinshi zitagira uko zingana, ngo yatwicaranyije na Kristo imaze kutuzurana nawe, yatuzuranye nawe, duhinduka bashya, duhinduka bazima tumaze kumwizera no kumwakira. Ibya kera biba birashize, tubatwaye ibyaremwe bishya, hanyuma ngo uwo mwanya ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka, turi muri Kristo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, umenye neza iyi ni position. Aha ni ahantu twicaye, aha ni ahantu turi, aha ni ahantu twoparetingira, ni ahantu dukorera. Haleluya. Iyo uri aho ngaho, umenye neza yuko wazuranywe na Kristo, wahinduwe muzima na Kristo, wahinduwe muzima na Kristo, wabaye mushya muri Kristo, wicazwa nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Biva ko mu ijuru aho twicanye na Kristo, biva ko dufite ubutware, dufite ubushobozi. Haleluya. Turi abantu bafite ubutware, dufite ubushobozi. Hanyuma umuntu umwe arashobora kuvuga ko kuko hano baradusobanurira yuko ni mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Nanjye ndimo ndavuga mu buryo bwo mu mwuka, ntabwo ndimo kuvuga mu buryo bw'umubiri, ndavuga mu buryo bwo mu mwuka. Nuva ko spirit yanjye cyangwa iyawe mu buryo bwo mu mwuka, turi ahantu ho mu ijuru, turi ahantu ho mu mbaraga, turi ahantu ho mu butware, turi ahantu ho mu bushobozi, ku buryo aho wicaye aho ngaho uba wicaye hejuru y'imbaraga zose z'umwanzi, uba wicaye hejuru y'imikorere yose y'abadayimoni, uba wicaye hejuru y'imikorere yose y'abazimu. Haleluya. Ubusanga abarokore cyane cyane nibo mvugana nabo kugeza ubu, usanga mu buryo baba barimo gusenga, ugasanga n'umuntu atinya abadayimoni, atinya iyo mizimu, kumva nyine hari imizimu yo mu miryango, hari ibintu bitandukanye byo mu miryango. Haleluya. N'umuntu agahora yumva bimufiteho uburenganzira, bimufiteho ubushobozi. Haleluya. Ariko mu buryo bwo mu mwuka, twicanye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka, kandi uwo mwuka niwo utsinda imyuka, kuko umwanzi akora mu buryo bw'imyuka. Haleluya. Umwanzi akora mu buryo bw'imyuka. Nuva ko iyo mu buryo bwo mu mwuka twicaye mu ijuru, iyo ni position, aho ni ahantu h'ubutsinzi, aho ni ahantu h'imbaraga. Iyo twicaye aho ngaho, tuba dufite ubutware hejuru y'imbaraga z'imyuka yose. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku murongo wa karindwi, ngo kugira ngo mu bihe bizaza izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo, itugirira neza muri Kristo, turi muri Kristo. Haleluya.
Wako ibyo tuba tuvuga byose bingi mwene data ubyumve neza ni kubwa Kristo. Ni kubwa Kristo twicanye nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka turi muri Kristo. Itugira neza turi muri Kristo. Ikora ibyikora byose turi muri Kristo. Turi muri Kristo. Aho niho muri Kristo duhinduka abakiranutsi, aho muri Kristo niho duhinduka abana b'Imana, aho muri Kristo niho duhabwa ubu butware, niho duhabwa ubushobozi, niho duhabwa imbaraga zo kuba hejuru imbaraga zose z'umwanzi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwakijwe n'ubuntu bwo kwizera. Ibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Haleluya. Nuva ko ibyo ngibyo byo kuba muri Kristo no gukizwa mu buryo bwo mu mwuka no kwicazwa mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka ni ibintu byo kwizera. Haleluya. Mwene data biragusaba ko ugira uko kwizera. Ukagira kwizera ukamenya ngo jyewe nicaranye na Kristo mu ijuru. Nicaye ahantu far above, ndahantu hejuru cyane. Hejuru cyane y'imbaraga z'umwijima, hejuru cyane y'imikore y'umwanzi, hejuru cyane y'imbaraga z'abadayimoni, hejuru cyane y'imbaraga z'umwanzi zose. Yesu nashimwe cyane. Aho ngaho iyo watangiye kumenya muri ubwo buryo kubishurirwa no kubisobanukirwa, n'abadayimoni barabimenya kubera ko bari mu mwuka, biba biri mu myuka nabyo muri iyo myuka yabyo. Ariko tufite umwuka w'Imana udomina imyuka yose. Icyo gihe rero abadayimoni batangira kumenya uriwe na uko ubyatura, uko byamamaza n'uko bivuga. Abadayimoni batangira kuguhunga, batangira kuva mu nzira. Haleluya. Ntabwo turi abantu wo kubana n'abadayimoni, ntabwo turi abantu wo kugendana n'abadayimoni. Oya, abadayimoni bari munsi yacu. Turabategeka mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo atagira umuntu wirarira. Nuba ko mu buryo bwo kuvuga ko tufite imbaraga z'ijuru, imbaraga z'umwanzi, ntago bivuye mu mbaraga zacu, ntago bivuye mu bwenge, ntago bivuye mu kindi kintu, ni mu buryo bwo kwizera. Biba bivuye mu buryo bwo kwizera kugira ngo hatagira icyo umuntu yirata, umuntu atabyirata. Kuko ibyo twirata ni ibyo twakoze, ni iby'amaboko, ni iby'ubwenge, ibyo ni byo umuntu yirata. Ariko ibyabonetse mu buryo bwo kwizera ntabyo wakwirata kubera ko ni Imana iba yabikoze. Ni impano y'Imana, ni ubuntu bw'Imana, ni imbabazi z'Imana, ni ukugira neza kw'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Rero mwene data wumve ubwo buryo, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya. Iyo mirimo rero harimo iyo ngiyo muntu ubwo harimo imirimo myinshi, hari imirimo myinshi Imana yaremye kugira ngo tuyigenderemo mu buryo bw'akagakiza turimo. Ariko turimo turavuga iyi mirimo yo mu buryo bwo kuba hejuru y'imbaraga z'umwanzi. Imirimo yo kuba hejuru y'imbaraga z'umwanzi tukabigenderamo mu buryo bwo kwizera. Tukabigenderamo mu buryo bwo kwizera imbaraga z'Imana zikorera muri twebwe. Ngo izo mbaraga zazuye Kristo mu gituro, nizo mbaraga ziri muri twebwe, zicumbitse muri twe, zikorera muri twe. Ni imbaraga z'umwuka. Haleluya. Izo nizo ziri hejuru y'imbaraga z'abadayimoni, nizo ziri hejuru y'imbaraga z'umwanzi zose zakoresha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Reka dusome Abafilipi bice byabo bibiri. Abafilipi kabiri duhere ku murongo w'icyenda. Abafilipi kabiri murongo wa cyenda. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. Haleluya. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. Haleluya. Nuvako uyu Kristo Imana yamushyize hejuru cyane. Kandi Bibiliya yatubwiye mu Efeso yuko yatuzuranye nawe, itwicanya nawe. Haleluya. Nuvako natwe turi ahantu ho mu ijuru hejuru cyane. Haleluya. Aho ngaho Kristo yicaye niho natwe twicaye. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. Kuko uwo Kristo turi muri we. Haleluya. Turi muri Kristo, turi hejuru ya byose, turi hejuru y'imbaraga zose, turi hejuru y'imbaraga z'umwijima, turi hejuru y'imikorere yose y'umwanzi. Haleluya. Mu buryo bwo mu mwuka, kubera ko twicanye na Kristo mu ijuru. Ariko ibyo ni uburyo bwo kwizera. Uko byizera mwene data niko biba bizima muri wowe, kandi niko bitangira gukora mu buzima bwawe,
ukabigenderamo udafite ubwoba udafite ubwoba bwo kuvanga abadayimoning imizimu ngo ibintu bitandukanye biraho ngaho ugasigara wumva bitakigutera ubwoba bitakiguhamura haleluya kubera ko kera bajyaga batwigisha inyigisho zitandukanye zitubwira uburyo bw'imikorere y'abadayimoni uburyo bw'imikorere y'imizimu noneho ukuzura imizimu kuzura abadayimoni kubera ko nibyo barimo kukwigisha nibyo byinjira muri wowe haleluya noneho byarangiza bikarara biguteye ubwoba ukarara udasinziriye ukarara urondora utekereza ngo imizimu ibikomoka iwanyu ibintu bitandukanye haleluya mwene data reka kwiyubaka mu by'abadayimoni reka kwiyubaka mu by'abazimu ubwo iyubake mu ijambo ry'imana uyubake mu mbaraga z'umwuka w'imana uyubake mu mbaraga zo kuba muri kristo twicaye nawe mu ijuru ahantu ho hejuru haleluya uyu nguyu imana yamushyize hejuru kugira ngo numva ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu haleluya kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu bako iyo turi hejuru aho ngaho yashyizwe turi kumwe nawe bako amavi y'amazina y'ibintu bitandukanye y'amazina atandukanye arapfukama muri iryo zina kandi muri iryo zina nimwo turi haleluya bako ibyo byose birapfukama mu izina rya Yesu birapfukama imbere yawe abadayimoni barapfukama imizimu irapfukama ibyo byose birapfukama mu izina rya Kristo n'ibindi bintu bitandukanye bifite amazina byitwa uko bitandukanye kose birapfukama kubera izina rya Kristo haleluya kandi muri Kristo aho ngaho nimwuri Yesu nashimwe cyane ngo apfukame mu izina rya Yesu arayi ibyo mu ijuru cyangwa ayi ibyo mu isi cyangwa ayi ibyo munsi y'isi haleluya urumva hano amazina y'ibintu bitandukanye ibyo mu ijuru ibyo mu isi n'ibyo munsi y'isi ibyo byose birapfukama kubwa izina rya Kristo Yesu haleluya utekereze mwene data yuko ibyo byose ibyo utekereza byakurwanya ibyo utekereza byakugiraho ingaruka mu buzima bwawe utekereze ngo kubera yuko nicaranye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka kandi Kristo akaba yarashyizwe hejuru umenye ngo nawe aho ngaho niho wicaye nihuri washyizwe hejuru kandi amavi yose agomba gupfukama haleluya amavi yose arapfukama mu izina rya Yesu amavi yose arapfukama mu izina rya Yesu arayi ibyo munsi y'isi arayi ibyo mu ijuru arayi ibyo mu isi haleluya ibiri mu isi aho turi uyu munsi n'ibyo munsi y'isi uyu munsi byagerageza ubwo buryo bwo kuturwanya no kugira icyo bidukoraho utekereze ko muri uburyo bipfukama imbere yawe mu izina rya Yesu iki kimenyetso gupfukama ni ikimenyetso cyo gucishwa bugufi ni ikimenyetso cy'uko nciye bugufi haleluya ibyo byose biraca bugufi imbere yawe mu izina rya Yesu Yesu nashimwe cyane kandi indimi zose ziyamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe haleluya bako na no muri bwa buryo bifite amazina atandukanye biba bifite n'indimi biravuga haleluya abadayimoni baravuga imyuka iravuga abazimu baravuga haleluya ariko ngo ibyo byose uko ijambo ririmo kutubwira ndavuga ngo kandi indimi zose zihamye yuko Yesu ari Uwiteka haleluya ibyo byose kugira ngo bihamye ko Yesu ari Uwiteka ni uko bicenceka kubera izina rya Kristo haleluya iyo bicencetse kubera izina rya Kristo biba bihamije ko Kristo ari Uwiteka haleluya biba bihamije ko ari Uwiteka kandi ngo abadayimoni iyo mizimu n'ibindi byose biramwumva ndetse ngo bihinda imishyitsi imbere ye Yesu nashimwe cyane nawe bihinda imishyitsi imbere yawe mu izina rya Yesu bipfukame bicishwa bugufi imbere yawe mu izina rya Kristo Yesu kubera yuko uri muri iryo zina uri muri Kristo wicanye nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka aho ngaho ni mu butware aho ngaho ni mu bushobozi Yesu nashimwe cyane kadusome iki cyanditswe ni nacyo kimeze nkaho nuko nubwo nahereye muri biri ariko nicyo kivugamo neza cyane uburyo twashakaga kuvuga bwo kuba hejuru haleluya bwo kuba hejuru y'imbaraga z'umwijima bwo kuba hejuru y'imbaraga z'abadayimoni bwo kuba hejuru y'imbaraga z'umwanzi mu mikorere iyo ari yo yose uko yakora haleluya kaduhere Abefeso igice cya mbere duhere ku murongo wa 15
Nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose. Haleluya. Nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose. Haleluya. Vako natwe nkuko Pawulo arimo kuvugana na Befeso, avuga Befeso, ababwira ngo nicyo gituma maze kumva yuko mwizera umwami Yesu, uburyo mwizera umwami Yesu. Natwe kuri uyu mugoroba turi muri abangaba bizera umwami Yesu. Haleluya. Bizera umwami Yesu bakanakunda n'abera bose. Abera bose ni abongabo bari muri Kristo umwana w'Imana. Abongabo ni bene data. Abongabo ni abavandimwe muri Kristo. Haleluya. Kubakunda ni itegeko ry'Imana. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Noneho ku munsi ahakurikira ngo mbashimire Imana urudaca nabasabira uko nsenze. Haleluya. Nkabasabira uko nsenze. Natwe uko dusenga niko dusabira abera bose, niko tubasabira. Niyo dutegura inyigisho nk'uku tuba tubasengera ngo izi nyigisho ikore ibikomeye mu buzima bwanyu, hindura imyumvire, hindura imitekerereze, hindura imikorere. Haleluya. Imara ubwoba mu buzima bwawe, itume wumva usobanukiwe, umenye neza uwuriwe muri Kristo, n'icyicaro wicayemo, n'imbaraga ufite, n'ubutware ufite, n'ubushobozi ufite. Ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga ahabera. Haleluya. Ibi ngibi ni ubwo buryo Pawulo yavugaga, kuko uyu munsi ni twebwe aba Pawulo wo muri iki gihe. Ubu natwe uko tubasengera, tuba tubasengera kugira ngo amaso y'umwuka ahweze. Uko tubigisha aya magambo, aya magambo niyo afungura, niyo ahumura. Haleluya. Pawulo niko Imana yamuhamagaye mu byakozwe n'intumwa Yesu Kristo, amubwira mu izi nshingano, aramubwira kugira ngo ugende ugere kuri bene wanyu n'abanyamahanga, ubigishe ijambo, ubigishe ubutumwa bwiza, ubigisha ubutumwa bwiza buzatuma bahumuka amaso, buzatuma bahumuka amaso, bakamenya kugira neza kw'Imana, bakamenya imbabazi z'Imana, bakamenya urukundo rw'Imana. Haleluya. Ibi ni byo Pawulo rero yabaga ababwira yuko abasengera kugira ngo imitima yabo ihweze, amaso y'imitima yabo ahweze. Haleluya. Aya maso y'umutima Bibiliya ibivuga ni uburyo dusobanukirwa tugashobora kureba neza, ni uburyo tumenya. Ibyo bikomoka muri ubu butumwa bwiza, mu kumenya ngo twashyizwe hejuru imbaraga zose z'umwanzi. Haleluya. Uyu mugoroba hari umuntu uri wumva izi nyigisho utari bwongeye kurara atinya abadayimoni, utari bwongeye kurara atinya inzozi yarotaga, akavuga namenye ko ndi hejuru yabyo mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ubwo nibwo buryo bwo kuvuga ngo amaso y'imitima yanyu ahweze, mubone mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga ahabera. Haleluya. Ibi bintu by'ubutunzi bw'ubwami bw'Imana ntabwo abantu benshi babyitaho no kubihishurirwa no kumenya ibyo Imana izaraga ahabera. Ibyo bintu byose nuko bimenyekana iyo umuntu amaso y'umwuka yafungutse. Haleluya. Amaso y'umwuka yafungutse, ukamenya ibyo wiringizwa n'iyaguhamagaye, ukamenya iby'uburenganzira ufite muri Kristo, ukamenya iby'imbaraga ufite muri Kristo. Haleluya. Amaso agahweza, ntiwongere gutinya. Kubera ko impamvu n'abadayimoni abantu baba batinya ni uko badashobora no kubareba. Haleluya. Ariko ugera ahantu amaso y'umwuka afungutse ku buryo n'ibyo byo mu buryo bwo mu mwuka ubyumva, ukanabireba mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Ukarwana nabyo, uzi neza ibyo urwana nabyo. Ibyo Pawulo yavugaga ngo nubwo nkubita ibipfunsi ntabwo nkubita mpusha. Haleluya. Ugomba kuba ukubita ugahamya, kubera ko ibyo mu mwuka urabireba neza, kubera ko amaso y'umwuka yarafungutse, yarafungutse kandi afungurwa n'ubu butumwa bwiza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku murongo wa 19, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Haleluya. Babyumva?
ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira kagero. Haleluya. Mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo ubwo iha twebwe abizeye. Hari imbaraga dufite muri Kristo bene data. Hari imbaraga dufite muri Kristo. Imana yaduhaye muri Kristo. Ubwo bwinshi bw'imbaraga dufite, haleluya, butuma umenya ngo abadayimoni baba munsi yawe. Imizimu ifite n'imbaraga ifite nizo ufite, haleluya. Huko ufite imbaraga zikomeye cyane, ufite ubwinshi n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero. Izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri, haleluya. Urabyumva? Ni ku buryo imbaraga zayo z'ubasha bwayo ziri. Autorite dufite ni autorite ya Kristo. Izo mbaraga tuvuga dufite ni imbaraga zo muri Kristo, za zindi zamuzuye mu gituro, zatumye abasirikare ngo bari bamuraririye barariye ko atazazuka, kuko byari byanditse mu mategeko yabo babizi. Bavuga reka tumurinde tuzarebe ko azazuka, ariko ngo imbaraga z'umwuka wera zamuzuye mu gituro, ntibamenya n'igihe yagendeye, ntibamenya n'igihe yaviriyemo. Haleluya. Izo mbaraga nizo iha twebwe, izo mbaraga nizo yahaye twebwe, nizo dufite muri Kristo. Haleluya. Nizo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ubasha bwayo bukomeye ziri. Abizeye nk'uko ubasha bw'imbaraga zayo ziri. Nubako harimo icyo kintu cyo kwizera, harimo ubwo buryo bwo kwizera izo mbaraga, ukazizera ko ziri muri wowe, ukazizera ko zikorera muri wowe, ukazizera ko zicumbitse muri wowe, kandi zireje imbaraga z'umwijima, zireje imbaraga z'abadayimoni, zireje imbaraga z'umwanzi mu izina rya Yesu. Haleluya. Ufite ubutsinzi muri Kristo umwana w'Imana, kuko hawe izi mbaraga zayo uko ziri muri we. Izo yakoreye muri Kristo, urabyumva? Izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru. Haleluya. Izo yakoreye muri Kristo, izo mbaraga yakoreye muri Kristo, Imana, imbaraga Imana yakoreye muri Kristo ikamuzura, ikamwicaranya nayo mu ijuru. Haleluya. Kandi uko yamuzuye ikamwicanya nawe mu ijuru, nizo mbaraga natwe zatuzuye zidukura mu byaha. Haleluya. Ziratuzura ngo zitwicanye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Aho ngaho twicaye mu buryo bwo mu mwuka, tuba turi hejuru y'imbaraga zose z'umwanzi, hejuru y'imbaraga zose z'umwanzi. Haleluya. Uko wazitekereza izo ngizo, ntago ari ukuvuga ngo nize abadayimoni n'ibindi, ziba zikubiyemo n'ibindi ujya wumva abantu benshi baba bavuga ngo hari imizi, hari ibidukurikirana, hari ibiturondora. Reka mbwire, ibyo ngibyo bishingiye no ku bumenyi. Iyo wamaze kumenya ko wavutse ubwa kabiri, uri icyaremwe gishya, urimo izi mbaraga z'Imana, urimo izi mbaraga zo muri Kristo, ukaba wicanye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka, usigara utagitekereza yuko hari ibikurondora, hari imizi. Abantu bavuga ngo hari imizi. Haleluya. Imizi yaracitse mu izina rya Yesu. Kuko imizi ni y'abadayimoni, imizi ni y'umwanzi, ni y'abadayimoni, ni imizimu. So iyo rero ibyo ngibyo turi hejuru yabyo, ni gute wongera kumva yuko hari ibikikurondora, ibiki gukurikirana? Nta bigukurikirana mu izina rya Yesu, byaratsinzwe mu izina rya Kristo. Kubwo kwizera imbaraga zamuzuye mu gituro. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru. Aho ngaho mu ijuru niho twicaye ngo turi muri Kristo. Haleluya. Umve rero ukuntu hari hejuru y'izo mbaraga. Ngo imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Haleluya. Imushyize hejuru. Aho ngaho hejuru yamushyize iruhande rwayo. Aho ngaho hejuru ngo ni hejuru y'ubutware bwose. Urabyumva? Imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Ubwo n'ubushobozi bw'umwanzi baba barimo kuvuga aha ngaha.
n'ubushobozi bwose bw'umwanzi, n'ibinyoma byose by'umwanzi, n'uburiganya bwose bw'umwanzi. Kubera yuko Kristo yashyizwe hejuru y'ubwo butware n'ubushobozi bwose, niho natwe twashyizwe. Kubera ko twicanye nawe, abaswahili baravuga ngo ni sambamba. Haleluya. Sambamba ni ukuvuga ko biraringaniye. Haleluya. Uburyo Kristo yicaye iburyo bwa Data nibwo buryo twicaye natwe iburyo bwe. Aho ngaho ni hejuru y'ubutware, hejuru y'ubushobozi bwose. Haleluya. Ubwo umwanzi bwose yagerageza gukoreshwa n'ubutware bwe bwose, turi hejuru yabyo mu izina rya Yesu. Haleluya. Hanyuma hakurikiraho akavuga ngo n'imbaraga zose n'ubwami bwose, n'imbaraga zose n'ubwami bwose, ubwami bwose, ubwami bw'umwijima. Haleluya. Abantu benshi usanga baganira rega bamwari n'abakozi b'Imana baba banabyigisha, kumva baragaragaza yuko ubwami bw'umwijima bufite imbaraga. Haleluya. Bufite imbaraga, yego nibyo, ntabwo tunazihakana, ariko imbaraga dufite zo muri Kristo ziri hejuru imbaraga zose, n'ubutware bwose, n'ubwami bwose. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. N'imbaraga zose n'ubwami bwose, n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Haleluya. Ni amazina twavuze apfukama mu izina rya Kristo. Amavi yose apfukama mu izina rya Kristo. N'aya mazina ahangaha barimo kuvuga, n'izina ryose rivugwa, atari muri iki gihe gusa turimo kuvugiramo, ahubwo no mu bihe bizaza. Biva ko izina ryose ry'umwanzi, ry'imikore yose y'umwanzi, uko ryakwishushanya kose, dufite ubwo butware hejuru yabyo. Haleluya. Ngo n'amazina yose azaceceka. Haleluya. Azaceceka imbere ya Kristo. Ye ahamye yuko ayama izindimi n'amazina yose, ngo bihamye ko Kristo ari Uwiteka. Haleluya. Aho ni mu buryo bwo guceceka bikayamanika, bikavuga ngo hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga zisumba byose. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma ngo kandi yamuhaye gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose, naryo riba umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwene Data, wamenye aya magambo, wamenye ububwiru, ubu ni ubwiru, wamenye aya mabanga y'ijuru, ntabwo wongera kugira ubwoba bw'ikintu icyo ari cyo cyose, mu buryo bw'imikorere y'umwanzi, mu buryo bw'imikorere ya dayimoni, mu buryo bw'imikorere y'imyuka abantu baba bavuga. Haleluya. Avuga imyuka ukumva imeze nk'aho irusha imbaraga Kristo, bakayivuga, bakayitaka, bakayisubiramo. Haleluya. Imivumo n'ibindi bintu bitandukanye abantu bakabisubiramo uko bwije uko bukeye, ukumva babihaye imbaraga, ukumva babihaye ubushobozi. Umva aya magambo icyo avuze ngo imushyize hejuru ubutware bwose n'ubushobozi bwose, n'imivumo aho ngaho irimo, n'abadayimoni barimo, n'imyuka irimo, n'imizimu irimo, byose birimo, ubutware bwabyo n'ubushobozi bwabyo byose burimo mu izina rya Yesu. Kristo yashyizwe hejuru yabyo, kandi twicanye nawe mu buryo bw'umwuka mu ijuru, turi muri we. Haleluya. Turi muri we, nuvuga ko turi hejuru y'ubutware bwose, hejuru y'ubushobozi bwose, hejuru y'imbaraga zose, hejuru y'ubwami bwose. Haleluya. Hejuru ya byose, hejuru ya byose. Haleluya. Hejuru ya byose, uvuge ngo hejuru ya byose. Yesu nashimwe cyane. Utangire gusenga uvuga ngo mu izina rya Yesu nasobanukiwe neza, namenye neza yuko nicanye na Kristo mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka, kandi Kristo yashyizwe hejuru, yashyizwe hejuru y'abadayimoni, yashyizwe hejuru y'imizimu, yashyizwe hejuru y'imivumo, yashyizwe hejuru n'ibintu bitandukanye. Bibiliya navuga ngo urwandiko rwaturegaga ngo Kristo yabambanwe narwo ku musaraba. Haleluya. Ibyo byose biturega, ibyo byose bituvuga, byose Kristo yabambanwe nabyo ku musaraba. Haleluya. Arangije arazuka, yicazwa hejuru y'ubwami n'ubushobozi bwose, n'imbaraga zose n'ubwami bwose, n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Umva rero hepfo ukuntu bimeze. Kandi yamuhaye gutwara byose, ibishyira munsi y'ibirenge bye.
Hallelujah. Iyo tuvuga ngo twicaye hejuru nuko biba biri munsi. Biba biri munsi y'ibirenge bye. Niyo mpamvu ibirenge byacu natwe. Niyo mpamvu yavuze ngo mba gutware bwo gukandagira inzoka na skorupiyo n'izindi mbaraga zose z'umwanzi. Hallelujah. Dufite ubutware bwo gukandagira. Hallelujah. Kubera iki? Kubera ko biri munsi y'ibirenge byacu. Mu izina rya Yesu. Usenge uvuga ngo ndabikandagira mu izina rya Yesu. Kubera ko biri munsi y'ibirenge byanjye. Hallelujah. Ubwo butware bwose buri munsi y'ibirenge byawe. Hallelujah. Ngwimuha itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose. Imuha itorero ngo abe umutwe waryo. Kristo niwe mutwe w'itorero. Natwe ngo turi ingingo z'itorero. Hallelujah. Turi ingingo za Kristo. Turi itorero muri mu yandi magambo. Yesu nashimwe cyane. Turi itorero mu yandi magambo. Turi umubiri wa Kristo. Uyu mubiri wa Kristo ngo niwe torero. Niryo torero ry'Imana. Hallelujah. Turi ingingo za Kristo, turi umubiri wa Kristo, turi itorero. Hallelujah. Kristo niwe mutwe. Hallelujah. Niwe mutwe wacu, niwe mutwe kandi ubwo ari we mutwe wacu. Turi hejuru y'imbaraga zose, turi hejuru ubwami bwose, turi hejuru ubushobozi bwose. Ariko umva hasi akavuga ngo abe umutwe waryo usumba byose. Hallelujah. Ubu se niba ufite umutwe usumba byose, hanyuma wowe urumva bimeze gute? Nawe usumba byose mwene data. Nawe usumba byose. Kubwira itorero. Itorero rya Kristo. Itorero buri uko murireba uko abantu barivuga. Nubwo abantu basa naho baba batarihaye n'agaciro. Ariko itorero rya Kristo rifite imbaraga zo mu buryo bwo mu mwuka. Zikomeye. Zirenze imbaraga zose. Zo mu buryo bw'umubiri. Hallelujah. Yesu nashimwe cyane. Ngo naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Naryo ribe umubiri we ushyitse. Hallelujah. Iryo torero ni ryo mubiri wa Kristo kandi ni twebwe. Ni twebwe. Ushyikirwamo byose uwo mubiri. Ushyikirwamo byose. Uwo mubiri ushyikirwamo byose. Hallelujah. Katuze twumve ubwo bwuzure bwo muri ubwo mu buryo bw'uyu mubiri. Hallelujah. Tusome Abakolosayi. Yesu nashimwe cyane. Ubutumwa bwiza buraryoshye. Ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu dufite muri Kristo bufite imbaraga, bufite ubwenge, bufite ububasha, bufite ubushobozi. Kadusome Abakolosayi ibice bibiri duhere ku murongo wa cyenda. Nyamara muri we niho hari kuzura k'Imana kose mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Urabyumva? Wa mubiri ushyikirwamo byose. Wa mubiri bavuze mu Efeso tuvuyeho twavugaga ushyikirwamo byose ngo kugira ngo umubiri ushyitse kandi ushyikirwamo byose. Haleluya. Bako ibishyikirwa muri uwo mubiri ni ubwuzure. Haleluya. Nibwo bwuzure hano barimo kutubwira. Nibwo bwuzure barimo kuvuga ngo nyamara muri we niho hari kuzura k'Imana kose mu buryo bw'umubiri. Kuzura k'Imana kose. Bako imbaraga z'Imana, gukora kw'Imana, ubasha bw'Imana bwuzura mu buryo bw'umubiri muri Kristo Yesu. Haleluya. Bwuzura muri Kristo Yesu. Haleluya. Ngo nyamara kuzura ko kubu nyamara muri we niho hari kuzura k'Imana kose mu buryo bw'umubiri. Haleluya. Kandi uyu ni wa mubiri batubwiye wo muri w'itorero ushyikirwamo na byose. Kristo abereye umutwe. Haleluya. Natwe tukaba turi uwo mubiri. Kristo abereye umutwe. Uwo mutwe uwo mubiri ugashyikirwamo byose. Kandi uwo mubiri mu buryo mu bwuzure bwawo habamo kuzura muri uyu mubiri. Muri uyu mubiri w'inguyu. Uyu mubiri twambaye. Habamo kuzura. Ukuzura kw'Imana. Habamo kuzura kw'Imana. Kuzura kw'Imana ni ukuvuga iki? Ubu bwuzure. Nyamara muri we niho hari kuzura k'Imana kose mu buryo bw'umubiri. Urabyumva? Mu buryo bw'umubiri rero hari abantu bamwe bavuga nyine tubifite mu buryo bwo mu mwuka. Yego, okay, ni byiza mu buryo bwo mu mwuka, ariko yambwiye no mu buryo bw'umubiri wacu. Uyu nguyu ari wo mubiri wa Kristo, ariryo torero rya Kristo. Harimo kuzura k'Imana kose mu izina rya Yesu muri uyu mubiri. Haleluya. Niyo mpamvu Paulo abivuga kavuga ngo dufite ubwo butunzi mu nzabya zoroshye. Haleluya. Dufite ubwo butunzi
ubwo butunzi n'izimbaraga turimo kuvuga n'ubu bwami turimo kuvuga n'ubushobozi turimo kuvuga ubwo nibwo butunzi turimo kuvuga ariko ngo ubwo butunzi buri muri zinzabyo zoroshye ariwo mubiri haleluya ariwo mu buryo bw'umubiri uyu nguyu yambwire mwene data no muri uburyo bw'umubiri harimo imbaraga z'Imana harimo gukora kw'Imana harimo ibintu bikomeye byo mu buryo bw'Imana bw'Imana muri twebwe haleluya muri twebwe muri zinzabyo zoroshye harimo ubutunzi butagira akagero harimo ubutunzi bukomeye Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya hanyuma ku murongo wa 10 kavuga ngo kandi mwuzuriye muri we kandi mwuzuriye muri we kwa kuzura ko mu buryo bw'umubiri uko kuzura kubumana mu buryo bw'umubiri ngo kandi mwuzuriye muri we nuvuga ko twuzuriye muri Kristo haleluya twuzuriye muri Kristo twicanye nawe mwije mu buryo bw'umwuka ariko mu buryo bw'umubiri nabwo naho twuzuriye muri we twuzuriye muri Kristo haleluya Yesu nashimwe cyane ngo kandi mwuzuriye muri we ari we mutwe w'ubutware bwose n'ubushobozi bwose haleluya haleluya Yesu nashimwe cyane Mwene data reka mubwire umenye ububwire ubwo bwami bw'Imana ukimenya neza uwuriwe ukisobanukirwa hari ibintu bitakongera kugutera ubwoba hari ibintu bitakongera kugira urota ngo ubyuke wahamutse uvuga ngo ibintu biracitse oya hari uri muri twebwe Bibiliya yavuga ngo uri muri twe aruturi mu isi haleluya nduga ko ubu butware n'ubushobozi bwose ngo ariwe mutwe w'ubutware bwose n'ubushobozi bwose haleluya niwe mutwe w'ubutware n'ubushobozi bwose kandi mu buryo bw'umubiri anga barimo kuvuga mu buryo bw'umubiri haleluya hano barimo kuvuga mu buryo bw'umubiri nuko mu buryo bw'umubiri dufite izi mbaraga z'Imana arizo navugaga zirimo zimeze zirimo nk'umunzabya zoroshye Yesu nashimwe cyane ngo muri we ni namo mwakebewe gukebwa kutari uko intoki haleluya kuva kuri Kristo ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere haleluya ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere nuvuga ko no mu buryo bw'umubiri kubera ko twakijijwe tugakurwa mu bubata bw'ibyaha mu buryo bw'umubiri umubiri wacu wabaye utakiri umubiri wa kamere ahubwo ni umubiri utari mu ibyaha ni umubiri udakora ibyaha uwo mubiri rero ubufite kapasite yo kwakira imbaraga z'Imana ugutura mu imbaraga z'Imana icyo gihe rero ntabwo abadayimoni aho nibahagarara imyuka ntihagarara abazimu nibahagarara ibya bindi by'imizi irondwa n'ibindi bitandukanye n'imivumo ntabwo bihagarara mu izina rya Yesu kubera ko uyu ni umubiri udakorana n'ibyaha kandi uyu mubiri ubwo udakorana n'ibyaha buriya aho abadayimoni binjira n'iki byose nahari ibyaha haleluya Yesu nashimwe cyane kandi twebwe twakuwe mu bata bw'ibyaha ntabwo tukiri ab'ibyaha haleluya twababariye ibyaha byacu tukurwamo ibyaha haleluya dukurwamo kwimenyaho ikibi Yesu nashimwe cyane reka ngana ku musozo ariko reka tukumye dusome icyanditswe kuko mwahambanywe nawe mu mwatizo kandi ni mu mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye mu bapfuye haleluya kuko mwahambanywe nawe mu mubatizo kubwo kwizera imbaraga z'Imana zamuzuye mu bapfuye Imana yamuzuye mu bapfuye urumva n'ubu buryo twavugaga huko twapfanye na Kristo twahambanywe nawe mu mubatizo duhinduka bashya duhinduka bazima duhabwa umubiri utagikora ibyaha haleluya udakora ibyaha utarimo mu ibyaha Yesu nashimwe cyane hanyuma ngo ariko ibyo biba kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye mu bapfuye haleluya rero mwe mwene data ibi ngibi n'ubumvuga n'ubu ngubu ndimo kuvuga hari abantu bavuga bati se ubwo ni gute ubaho udakora ibyaha rero mbwire ibi ni mu buryo bwo kwizera nta byaha dukora mu buryo bwo kwizera haleluya kubera yuko igikora nicyo nizera haleluya igikora nicyo nizera kubera ko twakuze batubwira yuko umuntu wese ashobora gukora ibyaha ngo kubera ko twakomotse kuri Adamu wakoze ibyaha none aduhesha ubwo buryo bwo gukora ibyaha
Haleluya. Noneho bituma umuntu wese kubera kubyumva bizana kwizera muri we. Noneho agasigara twarwa n'ibya. Ariko uko wizera Adamu wa kabiri waje kugira ngo dukurwe urubanza rw'ibya. Ukugumya kumwizera. Ukamwizera yuko yazanye ubuzima bundi muri wowe. Usigara utunze umubiri udakora ibya. Kubera ko uyu Adamu wa kabiri yaduhinduranye bazima nawe. Ese waba muzima ukabukira umuntu uba mu bya? Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ibyo ngibyo nago bikora. Ntago bikora mu buzima bwacu. Yesu nashimwe cyane. Kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose. Haleluya. Iki cyanditswe nicyo navugaga. Niyo magambo nari ndimo kuvuga nubwo ntari nagasomye ngo numve yuko arahangahaki. Haleluya. Nubako ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu. Haleluya. Urumva iyi ni imibiri arimo kuvuga. Twari dupfuye tuzize ibyaha byacu n'ibicumuro byacu ku bw'imibiri. Ari byo abayuda bita ko abandi bakabita abatarakebwe, abandi bakita abakebwe. Haleluya. Mu buryo twakebwe buduhindura abana b'Imana nuko twakire Kristo akaduhesha kuba abana b'Imana mu kwizera, mu buryo bwo kwizera. Ngo aho niho twababariye ibyaha byacu, aho niho twahambanywe na Kristo, aho niho twazuranywe nawe, twicanywa nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Haleluya. Ariko hano turimo turavuga mu buryo bw'umubiri. Niba wankurikiye neza, turimo kuvuga mu buryo bw'umubiri, uburyo uyu mubiri wuzuye imbaraga z'Imana. Haleluya. Wuzuye kudakora ibyaha. Ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose. Yaduhinduranye bazima. Aba bazima ni mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umubiri batagikora ibyaha, kubera ko ibyaha barabibabariwe byose. Babariwe ibyaha byabo byose. Haleluya. Uvuge ngo nawe hari ibyaha byanjye byose. Iyo wariwe ibyaha byawe byose, ibindi ntabwo byongera kubamo. Byabahehe kandi muri uyu mubiri warababariye ibyaha byawe byose. Iyo wariwe ibyaha byawe byose, ntabwo uba ukiri ubuturo bw'ibyaha. Ibyaha biba byaratsinzwe muri uwo mubiri. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ibintu uburyo bwo kwizera, uko ubyizera niko bikubera mwene data, niko bitangira gukora mu buzima bwawe. Narababwiye ngo ibyo mvuga jyewe Hasani ndabizi neza. Ndi umugabo wo kubihamya. Iyo tuvuga ibyaha ndabizi, ubwo buzima nabubayemo. Nabubayemo bubyisasira bukabyiyorosa. Ndabizi neza. Iyo mvuga ibyaha ndabizi neza. So niyo mvuga ubuzima bwo muri uyu mubiri wo muri Kristo mushya wabaye mushya udakora ibya I know, ndabizi nabyo. Haleluya. Niwumva ufite impaka nyinshi uzansange tubiganire neza. Bigusobanure neza. Twicara ahantu nkugurire n'icyayi. Nkugurire icyayi hanyuma twicaye tubiganire neza, ubyumve ubimenye. Kuko birahari. Abantu birirwa babihakana bakabihakana bakavuga bakabihungisha ngo ubuntu ngo ubwo buntu mwigisha n'ubuza n'ibyare bambwiye. Keretse atari ubuntu bwa Kristo. Ubuntu bwa Kristo bubatura mu cyaha cyose, bukura mu byaha. Umuntu ava mu byaha akabivamo. Ibyo ndimo kuvuga ndabizi neza. Ndumugabo kubihamya. Yasani ndo mukiranutsi w'Uwiteka. Haleluya. Uzanshake tuzabiganire. Nzikubihuza neza ko ibyaha mbizi nabyo. N'ibyaha ndabizi. No kuba muri ubu buzima barimo kutubwira ahangaha bw'umubiri utarimo ibyaha, wuzuye gukora kw'Imana, wuzuye imbaraga z'Imana, ibyo nabyo ndabizi. Yesu nashimwe cyane. Rero ibyo tuvuga turabizi. Tumeze nka Yohana ukuntu yavugaga ngo uwo tubabwira turamuzi, twabanye nawe, twagendanye nawe, twamukozeho. So nanjye ibyo mvuga bijyanye n'ibyaha ndabizi neza. Ndabizi neza muri Kristo yuko ibyaha biratsindwa, umuntu agasigara ari nta byaha akora. 14. Igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho ku rubamba k'umusaraba. Haleluya. Urabyumva? Iganagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga. Yavuga urwandiko rw'imihango rwaturegaga. Ibi ngibi nibyo abantu baba bavuga ngo by'imivumo n'ibindi bintu.
ibyo ngibyo biba bihari birega abantu bivuga iwanyu mwari mumeze gutyo iwanyu byari bimeze gutyo ariko yambwiye ntabwo tukiri abacu ngo twigenge ibyo twabikuwemo mu izina rya Yesu kubera ko urwandiko ruturega rw'iyo mihango iturega rw'ibyo bintu biturega bidukurikirana biturondora rwabambanywe na Kristo ku musaraba ngo irudukuzaho kurubamba ku musaraba none niba rwarabambwe ku musaraba ni gute rwongera kugaruka kunshinja rukanshinja yuko ibyo wacu bagendagamo ngo bishobora gukurikirana ni gute byankurikirana kandi Kristo yararumuyeho akarubambanwa narwo ku musaraba ni gute rwongera kunkurikira ni gute byongera kundondora ni gute byongera kunzaho mu izina rya Yesu ntabwo ari byo ntabwo bishoboka haleluya ibyo turabyanze kandi turabihakanye mu izina rya Kristo Yesu siko bizaba kubategereza Uwiteka niba wumva wizera Kristo muri ubu buryo turimo kuvuga ijambo ry'Imana rimuvugamo uzasigara ubatuwe ufite amahoro mu mutima widegembya udafite ikintu na kimwe kigucura urubanza kubera ko uru rubanza rwarabambwe ku musaraba kandi maze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru kubwo umusaraba haleluya urabyumva kandi maze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi haleluya babandi yashyize munsi ya ye haleluya ibashyiriramo twebwe ariko bivuga ngo Kristo ubundi se Kristo ko yari yibereye mu ijuru n'ubundi abidomina n'ubundi none se bivuga ngo yaje mu isi kubera jyewe nawe kugira ngo tube hejuru yabyo kugira ngo tugire ubwo butware n'ubushobozi hejuru yabyo ni twebwe yaziye haleluya Yesu nashimwe cyane nutabyemera ntabwo bizakora mu buzima bwawe nutabyizera ntibizakora mu buzima bwawe haleluya ngo ibivuga hejuru kubw'umusaraba ni kubw'umusaraba twivuga hejuru y'abadayimoni ni kubw'umusaraba twivuga hejuru y'imizimu ni kubw'umusaraba twivuga hejuru y'imivumo itandukanye mu izina rya Yesu haleluya haleluya ndashoje shoreje hano Uwiteka abagirire neza Imana yo mu ijuru ibagirire neza ariko muri byose mwene data ushyira ubwoba Bibiliya avuga ngo umukiranutsi ashyira ubwoba nk'intare ushyira uko ubwoba hejuru y'abadayimoni hejuru y'imivumo hejuru y'imyuka hejuru y'ibintu bitandukanye wumve uri hejuru yabyo ubwo ni uburyo bwo kwizera uko ubyizera niko bikubera uko umuntu atekereza niko ari Uwiteka abagirire neza abaha umugisha akora ibikomeye mu buzima bwanyu kandi abahe ukugwishurirwa abahe ukukumenya abahe ubuntu buruze burahari ni bwinshi ariko nk'uko Pawulo yasengeraga Abefeso nanjye ndabasengera kandi ndanabibigisha mu izina rya Yesu kugira ngo se umwami wacu Yesu Kristo agaragare mu buzima bwanyu imbaraga z'Imana zigaragare mu buzima bwanyu haba mu buryo bwo mu mwuka akora ku mwuka wacu ucanye na Kristo mu ijuru haba no mu buryo bw'umubiri habamo ubwuzure bw'ubumana muri mwebwe mu izina rya Yesu mushobore gutsinda mushobore kunesha mushobore guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi mu izina rya Kristo Yesu amen tuzasubira ubutaha